abayumbe mwese mwigire kuri basira muzasazaniza imbaraga mu izina rya Yesu nimo mwakire mukomeye imana amashe haleluya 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 tumupe mwana utukufu yeye ni wa milele anastahili kuinuliwa ni Jehova Jira ni Jehova El Shaddai kembola yolo banda nyosu bebangila bilisa banda anda niye kole kwa kina bilisa mpa ame ndashima imana no gushima imana arigiye kimwe nyabyaye uyu muhungu mubiri baramubwira ngo nyabyaye bari mu butayo arababwira ngo ufashe yasuka ngo ntaza steve inyuma yubire yasokuru nyagasani mana mubye ujurukundo nimwe turagushimira kwatwoheresha umwana wawe Yesu Kristu yasamwe ku bwa Roho Mutagatifu akabyarwa na Bikira Mariya ijambo rye riratumurikira rikayobora intambwe zacu ku musaraba Yesu Kristu yadutsindiye icyaha n'urupfu atwuhagize amaraso ye asenya inkuta n'ibindi bitanya abantu aduriza twese mu muryango umwe w'abana b'Imana mu izuka rye n'izamuka rye ryo mu ijuru yatwuguriye amarembo y'ubugingo uko tumwiyambaza aradutabara akadumuriza niwe mahoro yacu tukoro tubiririmba nono ariko ni joyeux anniversaire nibyo anniversaire y'imyaka 50 yubire imyaka 50 sinzi kubuhanga bw'ibyuma mudufasha abaririmbyi kadukomere imana amashi menshi dukomere imana amashi menshi reka nanone uyu mutobe nawe nawo babo joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire bizi gihe cyawe ibi ngibi ntibyari bihari kana none tubigarukeho siko bimeze sinzi kandi batuvuga ngo ku buzima bwawo gaho muze murabizi zamuri mwereke itorero kadukomere imana amashi menshi mushumba rakoze nasubira mu byicaro cyangwa ndagira ngo wafate ifoto n'umuryango ndagira ngo twihanganire ifoto n'umuryango ego fotografi baradufasha kugira ngo bize kuba ari nziza barakoze cyane bagihagaze ndavuga umuryango ushoba mwakwicara ndagira ngo dutange umwanya ku muryango nabonye kuri gahunda batubwiye ko atari abantu benshi nta kibazo reka rero tubatega amatwi murakoze murakoze cyane kuduha uyu mwanya ni mwiza cyane turawishimiye kandi ni munini
mbere yo kugira icyo tuvuga twese mureke tubanze muzehe kuko ndabizi ko uyu munsi n'uwiwe aratubimburira atubwire nk'ikiri ku mutima tubone guha ijambo abandi kuko yifashe cyane none umuhesha amagambo ageze neza irike ariko ndavuga nyuma mpamvu mvuga nyuma yenda turavuga turantu bakeya hanyuma mvuge nyuma mu minota mike kandi ico giho barababicaye bataruha nico twifuzaga ngo aduhe umurongo none arawuduhaye reka nakire Anko Gaga avuga ijambo minota ibiri mpagaze wenda munita murahagije ibyo twavugaga no gushima bashimye natwe turashima nk'umuryango ikintu navuga kuri uyu munsi ashimira urusengero rwateguye igahunda gahunda nziza cyane akenshi ibintu nk'ibi tukunze kubibona umuntu atakiriho ariko kubikora ariho nawe akabibona ni byiza izina ry'umuryango wacu rero wabega mugari n'umuryango wa bugufi wa Nyamucunda cyo nababwira kuri uyu munsi ni ukwishima twishimye nta kindi kirenze kwishima gusa ibyo akora nk'umushumba akora bya gikristo no mu muryango arabikora imanza zacu zose iyo dufite urubanza bigoranye arabanza agasenga agashiraho n'isengesho ku rubuga muziko biri mu muryango ugira urubuga rw'umuryango arabanza agakishaho isengesho byaba ari ubukwe byaba ari ibyago byaba ari indi minsi mikuru isanzwe ni impano yiwe agasenga akomeza abantu ari igihe cy'ibyago gikomeye cy'impfu byaba nanone ari igihe cy'ubukwe agakomeza abantu asenga nicyo tumuziho niyo hari nk'amakimbirane mwabivuze ntibibaho mu miryango murabizi niba ufatiye ya mbere kubirangiza kurusha n'abakuriye umuryango akabirangirisha gusenga no guhatira abantu guhura bagasaba imbabazi byo tubimuziho turanabimushimira rwose umujyanama ukomeye mu muryango muri make ni nk'ibyo navuga n'imirimo ihuye n'iya gikristo nk'iyi mwumvise y'umwuka n'umuryango itugeraho murakoze arakoze anko ariko kandi turi kumwe na muzehe anko mukuru babana hano mu rusengero mukwege naze eson agiricho avuga kuri muzehe niwe babana hano urakoze ntabwo turi buvuga amagambo menshi turashima imana yayoboye mwene data Serende mu murimo wo gukorera Imana icyo gihe cyose yagiye avuga twaramubonaga twari kumwe kandi yari umwana muto rwose yari inyuma yacu ariko agakora imirimo ikomeye mu itorero agasenga akabishyiraho umwete Imana nishimwe kuri icyo gikorwa yamufashije ijambo rya kabiri ndashimira umudamu we nguko yabivuze uriya mudamu yabaye inkingi ikomeye cyane amwitaho aramufasha kandi icyo gihe cyose yabaga yagiye mu murimo w'Imana yahagararaga neza mu rugo akarubonera rugo rwiwe ntirucishwe mu ijisho nk'aho umugabo atarurimo ndabimushimira cyane mumpera amashyi
byatumye umuryango wa Pastor Silas ugira amahoro mu ngo zacu urugo rwiwe warugeragamo si rwo rwabagamo amafaranga menshi ariko warusangagamo ibyishimo bitaba muri ninshi zigira amafaranga ibyishimo bidasanzwe wasangaga abana be baseka baganira ukagira ngo none hari fete kandi ntayo icyo kintu turakigushimira rwose kandi dushima n'Imana yakigufashije ndashima Imana yaduhurije na Silas mu rusengero rwa Calvary muri zabukuru zacu tukaba turi kumwe icyubahiro nikibi cyayo murakoze anko arakoze nanje ndagira ngo mvuge ijambo rimwe cyangwa abiri hanyuma nze guha mama umwanya nawe agira ico avuga tuze gusigira papa umwanya ariko mbere yuko ngira ico mvuga reka nakire umushumba bishop askof kutoka Bukavu anaweza simama naye anaweza atafika hapa mbele ndashimira Imana kandi ko turi kumwe nabo kwitorero irubavu turi kumwe na mama pasteli nawe yahaguruka akazamura ukuboko cyangwa se akanatambuka nawe tukamubona niba bibaye neza dushimire abantu bose rero turashimira papa na mama ko twavutse mu muryango wabo nk'abana babo baradukunze batweretse urukundo batureze neza batwigisha kumenya Imana baduha indangagaciro za gikristo uburere dufite turagira ngo twizeze papa agihari n'uyu munsi ibyo yadutoje Imana ya Isaka Imana ya Abrahamu Imana ya Yakobo ibyo bagize natwe tuzabyigisha urundi rubyaro rwacu kindi turashimira abavandimwe baratureze mu byukuri turahantu hatandukanye ndashimira abavandimwe banje bavuye Nairobi bashira amaboko hejuru babiri n'uri amukobwa n'uyu muhungu ndashimira undi muvandimwe avuye muri Amerika nawe nashira ukoko hejuru mbwuriya dufite abandi bavandimwe bari muri Canada batabashe kuza tukagira abandi bavandimwe bari muri Australia tukagira nabandi basigaye muri Amerika turi ahantu hatandukanye ariko ababashije kuboneka naho bari turi kumwe ndabashimira ku byo bakoze kugira ngo ibintu bigende neza ndashimira nanone itorero rya Calvary cyane cyane tugashimira n'umushumba wa Calvary n'abandi bose bo muri Calvary muri rusange baduhaye inama nziza badufatiye papa baramureze aho tutari tuzi ko papa yaguye mu maboko meza kindi turashimira abantu bose babashije kutwitaba kugira ngo ibi birori bigende neza aho mwavuye hose ntiriwe mvuga buri umwe wese mwakoze ariko turi kumwe na muramu wanje waje nyuma mama Prisa watambuka vraiment sinari nakubonye hamwe na mama Prince mushatse mwatambuka namwe tukabona kuko uriya ni bofre yaje atinze turashimira Imana kuko nawe Imana imugejeje ahanga kabikuboneye uburyo n'umwanya mbere yuko mpaba rero mama umwanya abana banje bafite yubiri ya sekuru ela come on bagiye kuvuga yubiri ya sekuru haruko bayifite Josh uramufasha nibiga ku ishuri rya Katolike nababwiye ngo ku papa afite yubiri bayizi kuturusha reka twumve tandi microphone ni mpereze umwe bo kitabatangira ubundi ataragira ni mu ntabare yubire ya sokuru nyagasani mana mubye ujurukundo nimwe turagushimira kwa twereje umwana wawe Yesu Kristo yasamwe kubgaro mtakatifu akabyarwa na Bikira Maria ijambo rye riratumurikira rikayobora intambwe zacu ku musaraba Yesu Kristo yadutsindiye icyaha n'urupfu atwageza amaraso ye asenya inkuta n'ibindi bitanya abantu
aduriza twese mu muryango w'abana b'Imana mwizuka rye n'izamuka rye ryo mwijuru yatwuguriye amarembo y'ubugingo uko tumwiyambaza aradutabara akaduhumuriza niwe mahoro yacu murakoze cyane bari bambwiye ngo barashaka kuvuga yubiri ya sekuru so reka twakire mama hanyuma abandi twicarire Yesu ashimwe uyu munsi wa none n'umunsi ukomeye mbere yo kugira ico mvuga ndabanza nshimire ubuyobozi bwaha n'ukuri kuba mwadutegurije ikirori kingana gutya byaduteye ishema kandi byatwishimishije cyane kubona abantu bangana gutya baje kwizihiza uyu munsi ndabashimiye mwese Imana ibahe umugisha ikindi cyongeyeho ndashima kubwa muzehe twabanye turi abana bato ndakeka ngo je nari mfite nk'imyaka 16 nawe afite none nk'icumi n'umunani cyangwa n'icyenda turi bato cyane nko kuri ubu ngubu abana bangana gutyo ntibokubaka ariko turi abana tungana gutyo ndamwihanganira nasanze uko ameze ariko ndetse ubu ngubu ni mukuba namaze gukura bisa nk'ibihaye imbaraga ziba nkeya nasanze ari mu birere ari umuriro n'ukuri aragenda bakama baja mu butayu bakagenda kuwa gatanda kuwa mbere bakagaruka ku cumweru mu gitondo hari igihe kimwe nyabyaye uyu muhungu mubiri baramubwira ngo nyabyaye bari mu butayu arababwira ngo ufashe yasuka ngo ntaza steve inyuma barambwira ndavuga siko noneho byagenze gute ubwo ntiyoza ngo narebe n'umwana wiwe ahubwo nimba nta kindi bimubwiye aratwihorera hari kuwa kabiri baza basengera umukobwa umwe ngo umugore umwe ngo niyasa wamukiza ukucanze ubu yamavuga ngo ntibotaha uwo mwana atarakira icumweru kirashira narabyaye ataza umwana ndabireba ndavuga ngo nukwihangana tihanganye wosara ndamwihanganira ico gihe kugeza n'uyu munsi aragenda turamenyera bibi bisanzwe ndakomera ndakura ndarahonda mu mugore mu rugo be numaze kugira abana batatu fata isuka ndahinga kabisa ndahinga bishobotse ndetse nkanacuruza nkavuga gusa ngo mana uzomurinde gusa uzubana nawe hakaba igihe bagenda bakaja gusenga hakaba igihe haba induru bamwe bakavuga ngo bashamburiye ngo bagize gute ubwoba bwumvaga ntabo bantu bashamburiwe ibintu byabo uyu munsi sindamuka ndabona ko baza kumpitana cyangwa bakampitanira abana nkagira ubwoba bwinshi kandi nkamasenga avuga ngo mana uzondindira abana nibikomera bazojane banyira ibiheko byabo babitwaye ibyo iyo mwanya uratambuka abashamburiye barashamburiye abagira gute ndakomera nyine nkagendana n'ubwoba bwinshi ariko ahubwo nanje nzamba ndaza ndafatika ndasigara musengera ngo agende kandi yambwira ngo agende nkame numva sinaguma kwigora ngo ndamubuza kuko bidashoboka ndihangana ndakomera ndamenyera ndamwakira n'ukuri kuba yarakomeje ubu butumwa ntazanemwo ikibazo ngo badutere mu rugo bavuge ngo hari ikosa yagize akaba ashaje nta kosa turabona ndamushimiye kandi ndashimira abana banje bamaze gukura twarafatikanyije n'ukuri bashigikira se baranakomera batoza ubutumwa kuri ubu ndabona muwanje mfite abandi ba pasiteri babiri nawe wa gatatu kabona harimo abandi babavuga butumwa abana barakomera bakurikira umuhamagaro wa se ibyo byaranshimishije n'ukuri ndashimira pasiteri waha ntabwo ari umunsi wa mbere
amukorera iki kirori hari kindi yigeze kumukorera amuhana igikombe ndamushimiye kuko azamufasha mu bintu byose kandi akamuba bugufi amaze no gusaza muze mureba hari igihe azogenda mu by'ubwenge bwabugabanuka bw'igisaza mwe muracari bato muze mumukurikirana mu muhugure ntakagende nabi azokomeze urugendo rwiza ikindi ndamwifuriza kuzoraga ubwami bw'ijuru kuko yabukoreye narishimye arakoze dufite impano dushaka gutanga turabana umunani umukobwa wacu mutoya yitwa Aline ntawuhari ari muri Canada niwe mutoya ariko nawe afite aba yakuba ku rugo rwiwe twese ko turi umunani twamugeneye inka buri wese twamugeneye inka umunani kandi buri wese nta watanze akanyana cyangwa nganire niwe watanze ikimasa ngo nawe cy'ubukombe umuntu wese yatanze inka y'amadorari 500 so hanyuma hari n'indi mpano bafite dufite kandi n'impano ya aposo mu izina ry'abandi ni ya aposo ku giti cye yatambuka tukayimusingiriza Majosha muhereze iyo mpano babantu bafotora reka nanje mbega hari n'indi mpano bafite bambwira ngo ni ya papa na mama bakwigira imbere nabo bakabaha iyo mpano mwese muyikoreho iyo niya bose nizanka niya check bashizemo hariya ndabyizeye murakoze cyane mwiyicarira twakwakira aposo babanye na papa yavuga nk'iminota 2 aposo yarangiza agaha papa mikro abandi bicarire tukumota munyemere dukomere imana amashi ku byavuzwe byose Ndashimira Imana ko Sira akiriho kugeza uyu munsi. Jyewe nkiri muto nakuze mubona bari mu bitaramo bikomeye. Cya kabiri nge ndi muri generation ya ihagurukijwe nabo na timu yabo. Nge na ka musore twabavugirizaga ingoma cyane ariko nta mwuka twari dufite. Tukaba gusaba hanga bazi kuvuza ingoma ariko tudafite umwuka tukaruha ibo ntibaruhe twaje kuryama sere ndakaje kuguhiga iyo wagiye mubishe pasta bishop kamusoro bivugaho ibyo nanje yarabinkoze akajya kungarura nagiye tukagaruka bene uko ntiwo munanira hanyuma ndibuka tubavugiriza ingoma bakuzura umwuka bamwe akanyura mu madirisha ikindi gihe mu rutigita bamwe bafatwa mu masharupantiri ya hejuru barazamuka bicarayo kama mbiri yanyenyerira hanuka ingwa mu bitugu navuzaga ingoma nunamye kuva uwo munsi niwo munsi navuze ati ngiye kwiyahura mu ishamba kugeza nanje imbaraga z'Imana umwuka wera nkubonye guhera uwo munsi nubwo natangiye kuja mu butayu kugeza Imana impaye umwuka wera duhita tubazamukiraho ico gihe bari no muri karongozi bamara igihe banasengera mu masha iwacu
twari twegeranye nakuzi gusa ibitaramo byose nkabona rahari birukumuhana bagira gute ibintu bene ibyo tubazamukiraho muri groupe yabo n'abarugina hanyuma ico nshimo uyu munsi kubona siruko yatangiye ni kwa kimeze kugeza uyu munsi nta kintu ubona rwose ko hari cahindutse ngewe ngereranya uburyo twabakuriyeho n'uburyo twabonye imitekerereze yabo n'ubuza mbigaho nejo twavuganaga na Rugina bari bafite umwihariko babanje kuzura umwuka wera bagira akajagari kenshi ariko nyuma barayoboka bagira babarera bemeye kurerwa baba bantu badasanzwe icyakabiri bagira umwuka mwiza hari abantu bagira umwuka w'Imana yo kabona si mwiza n'umwuka ushaka gutera akavuyo umwuka ushaka kwanganisha abantu nyuma baje guhinduka uzabarebe kugeza n'uyu munsi bagira urukundo rwinshi cyane bakunda abantu bose ukabona n'umutima we wose kabisura hari nkunda kuvuga ati gihe cyabo ikiyumbe cha kiriya gihe cyari ikiyumbe cy'abantu bararamye bareba mu ijuru gusa njya mbona gitandukanye n'icyo uyu munsi ushobora kuvuga ati icyo uyu munsi ahubwo kirareba hasi kirasadi kireba mu isi ariko icya ikiyumbe cyabo barabantu bareba mu ijuru ndibuka badutoza ibyo mukabaho kora twa dusenga ngo tujye mu ijuru twarabisengeye inshuro nyinshi bagize impano nyinshi zikomeye ibyo twagiye tubona ibitangaza byabaye mu gihe cyabo biratangaje ngewe sinzabyibagirwa n'igitabo nanditse kera cyubyutse nacyandikiye Burundi nagiye ngerageza kuvuga bimwe nagiye mbona muri icoge kwanga ko bishobora kuzazima bigina narabimubwiye sira kenshi twagiye tubivugana icya nyuma njye nyuma naje kugira amahirwe maze kuba umukozi w'Imana cyane niga muri apostolique shilo apostolique bigisha iby'imihamagaro maze kubyiga menye imihamagaro nico genge nabaye intumwa ko namenye umuhamagaro wanjye rero nabo babyigisha batangiye babimbwira ntabyemera ndaruhanda byemera ariko nsanga nibyo nitegereje aba bagabo ni kera nabibwiye Rugina ndamubwira ati nukuri nturi umupasteri ntukanabe pastori Rugina impano yawe uri intumwa gusa uri aposto ndashima Imana ko aposto Gitwaza yamusengeye muri uku kwezi bigina akaba aposto icyo genda mubwira ati sira serende nuko abantu batabizi gusa ngo bacukumbure iby'impano ni profete serende ntabwo ari umupastori na gato rero byukuri nubwo ushaje twe tugufata abo muri iriya generation nk'umuri mu itsinda ry'abahanuzi twagize ubuhanuzi bunyura mu nzira nyinshi niyavuga indimi za serende buba ari ubuhanuzi buba burimwo kubumva ubuhanuzi rero serende akwiye kuzasaza n'icyubahiro tuzayivugana na ba aposto hariya rwose sira azasaze asaziye mu mpano ye azabe profete asigwa yo mavuta asaza n'impano ye ndabashimiye ababiteguye Imana ibaho umugisha aposto wagize neza rwose ibi si benshi bashobora kubirekonesa ngo babihe agaciro ariko umuntu wabaye umutaramye umuntu watinze mu kiyumbe sira baradutreninze ndibuka ba aposto badusanga badukurikira mu butayu benuko batangira gusenga mu kiyumbe ndibuka nabo badusanga mu butayu kuko twasangaga basira ndabyibuka cyane impano zihaguruka ibintu bikomeye rero turazirikana ibyo mwakoze kandi Imana yatangiranye namwe niye zatuma musoza neza kwifurije umugisha no kuramba ukazakomeza kubicitegereza abandi bareberaho twe turahari ubushize narabahamagaye abasaza bose batureze baza ku rusengero ngo tubahe impano mbagenera impano z'amafaranga bahamba amanvelope mu myaka yashize ngira no mwaka ushize barusingizwa abande na kugeza kuri sira e no mwaka ushize
aha kubera ko tudashaka kubibagirwa ndashima ko apostata atibagirwa ababyeyi n'abantu bagiye badufasha mu myaka ya mbere imana ibaho umugisha abayumbe mwese mwigire kuri basira muzasazana izimbaraga mu izina rya Yesu nimumwakire mukomeye imana amashe haleluya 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 tumupe mwana utukufu yeye ni wa milele anastahili kuinuliwa ni Jehova Jira ni Jehova Shaddai kembola yolobanda nyos bebangila bilisabanda anda iye kole kokina bilisampa amen ndashima imana no gushima imana mbere ndashima imana nifashishije umurongo wo muri bibilia abaheburayo 13 umurongo wa 7 bibilia iravuga gutya ngo mwibuka babayoboraga kera ico ni kimwe bakababwira ijambo ry'imana ko ni kabiri muzirikana iherezo ry'inyoso zabo ako ni gatatu mwigana ukwizera kwabo ako ni kane Yesu Kristo ko yararajo n'uyu munsi ni kwari kandi ni kwazahora amena ngiye kuvuga mu magambo make imana ikomeye ariko hagataho ndabanza nshimira abantu mbanje gushimira naratekereje tekereza kalendari y'imana imana impamagara 74 impamagara nuzura umwuka ndi kukabara noneho tekereje ino yubire kwihayibera hano zindiro kimirongo muri Karivari imana ikategura Karivari ico gihe muri 74 imana itegura Karivari mu kigiye kizaba ari iki tuhagaza ha tuyobowe na Apostle Christophe Sebagabo umwana mutoya mu myaka ariko wumvisha imana neza arayumva shimiye aba Karivari abahungu n'abakobwa urubyiruko rwose shimiye aba mama ba Karivari bose shimiye abagabo bose ba Karivari shimiye itsinda ryose rya Karivari shimiye abayobozi ba Karivari ntabwo ni ino myaka tumaranye ntaco ni nta kibi mwigeze mukorera haleluya ndabashimiye ndashimira Aponso kuko n'abandi babivuze Sebagabo Christophe kuko yamenye kumva imana amatwi ye yumva imana umutima we wumva imana haleluya amaboko ye yumva imana yitinyavuza amaboko ye hari abantu bazabaje gukora ku ifaranga bagasa n'abafashe igishirira ikara rya hihi barahaba bene abo bantu b'ubugugu ariko ntababamo aposo wacu icyo nashwe ndakimushimiye amena ibyo gushima ndarangije kandi ndagusosa ndashimira umuryango wanje bwite cyane cyane umudamu wanje kuko byabivuze asandi ko yivuga ijambo rimwe nari nanze kurivuga umunsi anyima ibiryo ngubwo ntagiye gusengera nyasuku nibwo nasubiye gutinya umuhamagaro wanje nanone ako kantu reka nkavuge neza yarambwiye ngo utaje gusengera nyasuku singuha ibiryo ngira ngo ni migezo abivuze bukeye ndaceceka ngo amara gaburira abana be ararangize ngo arangize kandi abaheza ibirayi kuko sinazaga mbirye kandi afite ifu n'imboga arankwira ngo ni ukuri ntiyobaka impaye ibyo kurya noneho ndunama ndaceceka aryamisha abana mu mwanya haravugaga ngo nibaga gahunda uzotoja gusengera nyasuku hasigaye genda uryame ambwira ngambwire ngo ntekereze kuja kuryama ndavuga ngo n'uryama nopfa nanya sohoka ubwo ngubwo hari muri 96 ico gihe inkota nyiza zaragiye kudutabara baratubwiye ngo titwaze tugenda nijoro ngo kuko batubwira ngo mot de passe ijambo ry'ibanga titubimenye bakaturasa umudamu umubwiye ngo ngi ndagiye arambwira ngo ninde acumbire ndamubwira ngo ya pezi kirayi kimwe ngitamire umenye ko ntakuziriye uwo munsi ndagenda kandi uwo munsi imana ikora igitangaza umudamu warugize iminsi 5 atazi y'umwana ari iminsi yayitera mushike sanga baramube babiri na mukeba barira mu ijoro saa 4 n'igice ndababwira ngo nibasohoke basige uwo mukeba dusigarane
numutsi wazutera nyirasuku isinza sigaye mu Buganda yabaga ibukafu wacazika nubaracahari ndasenga mbwira umudamu twari kumwe ngo nihagira ukomanga ntamukingurira ntaratangamina nasenze nk'iminota 40 umuntu utaze wihinduka izuga iminsi 5 arahindukira arasubira arahindukira aricara yegera inzu arayegamira ngo amare kwegamira inzu sinzi ukuntu namufasha ukamugahanga hasimba ibuye ryari sinzi iyo ryari riri muri ibi bice by'umutwe yamavuga ngo kingurira uwari ukomanza asanga aratubaza nk'umwana wiwe ari mbaza kumutestinga namubwira ngo sugira umwana arambwira ngo sesere ngo ntuzi ko nonse umwana numva ubwenge bwagarutse hanyuma aravuga ngo afite inzara imana ibiranyibutse uri umuntu waruzutse bashaka icakura n'amata saa sita turarya iyo ni imana ikomeye oh haleluya reka nshimire undi muntu umwe hano ndamuvuga mu izina namara ahaguruke mumurebe reka nshimire mama Munezero Anette uri Anette Munezero nawe yarahagurutse nta kibazo icara uriya muntu ndamushimiye hari abantu benshi bazambaza homba nkababwira ngo mba kwantuza bakaba bagonze urukuta Seigneur Jésus noneho ndangiza uyu munsi ntusanzwe ko ndabitegereza gutya nkabitegereza gutya kamvuga ibitangaza nka bitatu nimara umuyobozi ya gahunda nibanyemerera nubwo batararekura abayumbe nanje nari nsa n'ufunze muse nk'abande kurana n'abayumbe tube nk'abake biterera gutya amaseka ikintu kigomba gusa nk'uko citwa haleluya nibutse imana yatugobotoye ahantu turi mu bibazo bikomeye muri mibunda muri 89 batubwiye ngo turaba abashitsi ntibatubarura amatora baratora baradusiga icyo gihe abagabo b'abanyamurenge bakurikira abashefu de groupe mababa bene je uwo munsi basiga ahantu n'undi mugabo w'abatwara inkoni igifoto aramubwira ngo asigare akamira inka abana n'abagore abandi baje ku rugamba gifoto aramperekeza injimaranda negeranya abagore barenga 300 ndababwira ngo dutakira imana yo mu ijuru haleluya muzo baze bavuga turasenga saa tatu n'igice tugeze saa kumi imana iravuga imana iratubwira ngo baragenda batabaruke kandi ibintu barabifata abari ko bigenda saa kumi n'imwe subira aho nari ncumbitse ko bamuyomba mubaturubika mu ijoro bafata udupapuro tumwe batujana hari ibuvira kandi babishira nanone abahe bavuga ngo tuba bashitse uwo munsi imana iratubwira ngo twandike amandiko icyo gitangaza reka nacyo kibabwira cyadukijije iyo ntambara ayo mandiko nyaheza rugabirwa ruturubika ndamubwira ngo umunsi komiseri de zone yarahaye aza muje kureba abo bantu baciye ivote reka mvuge icyo cyonyine gusa nimara mpeza gahusha n'abayumbe tube nk'ababanza twiruke haleluya ndayamuheza ndamubwira ngo uzagende imana yavuze ngo uzoyatware muzoje kumutegera kwa Muzerwa muzotwara udutambaro tw'umweru uwo munsi rutiririza ahubwo jera nawe yari yabakoreye ka raporo arabwira ngo mutaje kuvuga ibintu byinshi ngo nimugera kwa chef de commissaire de zone mukamuhe bakajanana nayo mandiko ayi ngo bashike gutya uwo commissaire de zone yari azi ko bamurwanya yazanye abasirikare bamutegesha ngo niheri kubona ndugu n'udutambaro haraza arabegera baramushorera bamubagira inkoko 6 n'isekurume y'ihene bamuterera n'akagapapuro ngo gasome nta kindi asobanuye arabwira ngo umuntu wabandikiye raporo ngo arandusha amashuri ngo mumuzane ariwe tuvugana rutiriza yari ababwiye ngo ntibamwerekane baravuga ngo n'umwana wacu yari muri vakansi yiga Kinshasa baravuga ngo yasubiye Kinshasa mufite n'abana Kinshasa n'uwo munsi ikibazo gikemuka amandiko arabacecekesha bukeye barataha iyo ni imana ikomeye haleluya
ndavuga imana naboneyeho igikondo kuko imana yiri murengeyo twovuga bukira bo gaca tuzoguma tubibabwira n'ubundi babivuze umunsi umwe mpanga abana hari ku cumweru mahoro we yarahari pasiteri mahoro ndababwira ngo dufate kindu kindu yari yananiranye hano baze bagenda bakandarwa amabatayo n'amabatayo uwo munsi bari bahitumye bisomwo bisogo ndabipasuwe banasifiwe ndavuga ngo dufate kindu dutabara abana lelande pilelo neza ndababwira ngo mwipange gutya mutere haleluya gutya mutere gutya pasiteri mahoro twari kumwe asandi ndabyibutse uwo munsi hatukaba twicaye mu musirikari wambaye civile aguma aratureba nta makuru jewe nzi ngo turangize isi bambwira ngo uyu ni umusirikare ndavuga ngo imana ishimwe ko yari ahari kandi ndavuga ngo ejo ku wa mbere bazatangaza uwo munsi bwakeye bavuga ko indu yafashwe icyo gihe abizibuka ko muri za 99 berekanye imbunda y'imiraka 40 bitewe n'igitaramo mukundi igitaramo haleluya ndahagurutsa pasiteri Yakobo Gatungo mpagurutse na muze Pascali Revera Pascali kiyo nahaguruke mpagurutse na pasiteri Tito Rutimirwa muhaguruke ngire ikintu uvuga muhagaze nimara umuyobozi wa gahunda nanyemerera abayumve bankabaza dusimbuke Revera Kiyoyo Pascali ndamushimira ubu ngubu sinari nzi ko ari hano mucishije biriya by'amatangazamakuru arambwira ngo arino ndamubwira ngo azabe hano nshimye ko yaje ubundi uyu mupapa turavukana ni mujara wa ariko yanyigishije mu wakane wa primaire kandi yanyigishije mu wakane muri primaire hajya mu gaturika ndamugushimiye ko wabonetse hano icara hasi pasta Gatungo twaragendanye nawe na Rukemu yitumye muhagurukije nawe nashakekere mvuge yicaye ataje kuruha titi waguma hagarare nta kibazo haleluya noneho twageze mu bijombo muri 93 duhaye tuje ku musitari dusanga abandi bagiye guterana mu kagogo ku meza abasigaye baratubwira ngo duterane turabwira ngo ntitwoterana kinyume mwebwe mwasibye mutagiye ku meza basange twatera tuzoterana ejo ku wa mbere aba pasiterini batwemerera baraturyamisha satani saa mugitondo Rukema aryama hagati ngo habe saa kumi Rukema aratujutsa aratubwira ngo areretswe aravuga ngo mbonye ngo Steri ni ikirundo kimeze nk'urubura ngo ko kizamuka ngicanje gisumba ica Rukema gisumba n'ica Gatungo kuko Rukema ari umuhanuzi nabi wa kwe aravuga ngo nivuga butumwa ryaje rizokomera kandi ngo ni ubutunzi Imana impaye ngo umuryango wacu wabega batogera kandi batompa Gatungo twari kumwe aravuga ngo ni Steri nabonye ikirundo kandi ngo zagira ijambo ry'Imana ngo rizakwirisa Imana ibagirire neza twari kumwe Pasiteri Tito tumye namuhagurukije mu bihe bikomeye bazaga badusiganya ngo tuje ku irondo tukababwira ngo turihoraho nitwe turihoraho umunsi badusiganyije bikabagendekera uko utari kwiza ariko tugasenga Imana uyu mugabo ni umugabo w'Imana nawe utagira ibirohwa Pasiteri Tito ntagira ibirohwa tagira mandi tagira matirimbukanye nijo numugabo w'ukuri kandi numugabo uzusenga Imana utagira uburyarya le monde icara Imana ishimwe ndangiza nogira gute haleluya mvuga umunsi twari dutaramye ku mugogo bikomeye itangazo rishariya kuri guverinora yahariya yibuka baravuga ngo niba bafata abafurere n'abandi bamanure hepfo amaze baje kohereza indege zije gutwika umurenge ngo tubitse inkotanyi kandi ni ukuri ntibari ko batubeshera no muwanje nari nzi ibintu
ngomare twama tugabura ibyifuzo ndabwira ngo tugabura ibyifuzo ndabwira ngo bamwe bacungane n'indege abandi bacungane n'itambara yo hasi ndababwira ngo bacungana n'indege ndababwira ngo umwe nishe undi uri bubyeme tuzoja kubwira inkotanyi hari hakurya uziko zari zikambisajya ku gashararute uwo munsi muri cyo gitaramo nti twari kumwe nari kumwe na bagafasi abana baratinya gafasi aravuga ngo turafatikanye nama mubwira ngo ejo tuzakubwira inkotanyi turagenda tuzigaza iruhande nta wagendaga atoherejwe na gapita abatazi gapita ni nyumba kumwe none ngo dushike tubashikaho saa 12 n'iminota 15 nicyo ngiye kurangirizaho amaze tuwe nk'ababyina bwana sefiwe noneho barabyuka baravuga ngo uko twazindutse ngo nituvugaho ugapita utwohereje baduha akarimo gato cyangwa batuvivure ndamubwira ngo ntabwo twaje gukora ngo none mutuvogere kabuki niwo munsi numva ikinyarwanda kivuga ngo kabuki ndareba ndavuga ngo ntako batugira ariko yenda baradusubizayo ntavuze ndababwira ngo safani iyi myobo mwicayeho ni iyiki arambwira ngo se nta makuru mwumvishe y'indege ko ubwo bari banyuze mu bantu mu ijoro barababwira ngo tuzinduke ducukura imyobo kandi fasi ngo areke kuvuga njewe nzoza mvuga je ufite imyaka myinshi hanyuma umwe arambaza ngo se ngo ufite 12 n'ubu sinyize n'ubu mpababwira ngo bavuge ngo se ndababwira ngo se 12 ni iki none ngo arangize abandi batatu baraje ababaye bane barabasubirishije ngo bamare baravuga ngo numva ko bavuga ngo sha ngo muzi ntazi bavuga ngo muzeye yaba yataye umutwe kawukoraho gutya kumva urafashe ni ukuri kumva urafashe neza imuseka ariko mukurikira muzamwitsa mukurikira hanyuma haza abandi babiri baba batandatu abo babiri bamaze ngo se n'ibiki byabaye ngo kwa rerite yabaye basubirishamo numva ko bavuga ngo ubwo muzeye yaba ari igipinga cyangwa ngo gira tugifanyiye simenye igipinga simenye no gufanyiye kuko bariko barya za saradine saradine noneho numva ko bikomera numva ko babwira abantu ngo nibyo ngo gira dukora akazi Ya. Naho ganje ntegereje Saradine bagiye gufanyisha. Karabaye kandangise. Noneho Imana twataramiye. Umwe yamabyuka aravuga ngo batabwa ari bipinga nkuko mubitekereza. Ngo ahubwo bababwiye ngo ni Imana yavuze. Basa nk'abagenjeje make. Barambaza ngo none se muze ngo Imana ivugana n'abantu. Ndababwira ngo izivugana n'abantu. Ngo none se yaba yavuze ibiki? Icyo kinyarwanda kandi ngo yaba yavuze ibiki? Urumva? Ningaho abantu bintu biteye ibibazo ngo yaba yavuze ibiki hanyuma ndababwira ngo yavuze ngo nta ndege zizoca hano kuko mpari nihagira indege ibarasa muri aka gace nije uzoba wazirekuye muzankurikirane uwo munsi baraturekura ntitwakora kandi Imana irabikora ako gace ntikagira gutya Imana ibagirire neza mushime ikora ibitangaza yonyine kuko imbabazi zayo zihora witeka ryose amena Bwana sefiwe. Amen. Ntabwo ngiye gukuraho icyifuzo yasabye kuko so umunsi wanje niyo wabo wanje no mubyeyi sinahakana icyifuzo kinaringize gusa ngo muri uwo mwanya abayumbe batambuka dukomerezeho n'igikorwa cyo guturira Imana. Bwana sefiwe. Amen. Rero reka rero abayumbe batambuke ibiseke biri hano byanditseho dukomerezeho n'icyo gikorwa cyo guturira Imana. Imana ibaho umugisha. Abayumbe babagabo n'abahungu n'abakobwa n'abagore muzamu. Wiyumva ko yoba kandi
nyota muze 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 nimwe mufatize akoresha abayumbe baza harako nari nibagiwe harahantu papa aba urugo rumwakira nkuko yakiriye anete bamugeneye inka iyo nka uyakira ikindi ndashima imana kandi kubwa umuvandimwe wanje Mbonigaba twahamagaye mu muryango ntiyatambuka ariko Mbonigaba yes ni brother kwagi tugashimira na president abayumbe haleluya nguye eh kubera kuko president abayumbe yatambutse kandi tugiye gushima imana nawe yarafite kuvuga nk'umuntu tumwe cyangwa ibiri nguye dutekereje gukoresha umwanya neza ube nk'abatuza kuko ni ifoto irakenewe ndabona ba pasteri Mbonigaba basigaye bicaye n'abandi bayumbe bakuru b'abagabo n'abagore titugaruka hano kabiri turagira ngo tuvuge rimwe tunasoze bavandimwe turagira ngo dushime imana ariko mu magambo make serende njewe nti twabanye mu muhano umwe ariko mu karere kose no mugabo ukomeye kandi no mugabo uzwi kandi no mugabo uzwi neza kuva tukiri muri Kongo twebwe twari bato twari abana ariko twari tuzi serendi data yari mu pasteri akaba n'umuyumbe baserende nababonye kenshi wacu mu rugo baje gusenga kandi bahagera bagatinda benshi twaje hano mu zukuri twibaza uyu munsi tukavuga ngo uyu munsi urabusute urabufite ijambo rivugitse mu buhe buryo kuko yose umunsi ukunze gukora abantu benshi ariko tuhageze tumaze kumva ibyavugiwe aha twasanze ari ibintu by'agaciro cyane umuntu ashobora guhuza n'ijambo gatako yavuze yavuze ngo ico serende yakoze ngo cabaye ico kubimburira abandi bakozi b'Imana benshi bakihari bivuga ko kizakomeza gukorwa kandi ni ngombwa ikindi umuntu ashobora gutekereza bavandimwe abayumbe abakristo muri rusange uyu ni umunsi ushimishije ariko kandi uteye ubwoba kubera kuko ari umunsi ntekereza ko wagerwaho n'abake imyaka 50 n'imyaka myinshi umuntu ari mu gakiza ni demisiyekere kabisa nk'uko bivuze natekereje cyane kuri madame n'abana abayumbe tuzi ibintu byinshi biba mu miryango yacu mu ngendo nyinshi bushobozi ntibubari bwinshi n'ibindi byinshi uwo muryango umeze utyo weri zo mbuto zo kwihanganirana bikagera imyaka 50 bikiri ibyishimo n'ibirori kugera ubwo bumva umuhamagaro nk'uwo ntabwo ari ibintu byo kuvuga duca hejuru ni ikintu gikomeye cyo gushima Imana cyane ku rwego rukomeye Imana ishimwe serende rero hari ibintu burya bitajya bihishwa na Bibiliya niko ivuga ngo kuzura umwuka araho bibiri byita ngo no gusinda umwuka wera serende yuzuye umwuka bigaraho bisa n'ubusinzi bw'umwuka wera iki muri mwo ntagira imbaraga zo kugihisha kandi nabyo n'ubutwari bukomeye buri uyu mwuka iyo wabaye mwinshi mu muntu uramukontrola uramuyobora Bibiliya niko ivuga ngo abayoborwa n'umwuka bakwiye kwemera bakayoborwa n'uwo mwuka serende rero mwuka w'Imana wamwururuka ubwira imbaraga zo kumuyobora serende ntagira ngo ahani mukiriyo
serende ntagira ngo ahani mu bukwe serende ntagira ngo ahani hehe aha abantu bateraniye hose serende abayuzuye umwuka wera mu byukuri ni ibintu bidasanzwe ni ibintu bikomeye kandi iyo wicaranye na serende hanze muganira iyo umubona mu biterana simba akora ibintu ushobora no kwibaza ngo none bimeze bite ariko iyo mwicaye muganira nibwo uzumenya ko serende ari umugabo w'ubwenge n'ibitekerezo byinshi ariko ukabona icakoreshwa n'umwuka w'Imana kiri ku rwego rwo hejuru ni ukuri Imana iguhumugisha cyane mu gusatira gusoza turashimira itorero si menshi mu matorero y'iki gihe tugiye tuvugisha ukuri yewe murebe natwe kutungana nti turi bakuru nka baserende n'abari munsi yacu basigaye babita basaza ni ukuvuga ngo ubusaza ico bisobanura ni wenda gushira ni ikintu cenda gukurwaho ni gifite agaciro gake amatorero afasha benabo abasaza akabarera mu ntege nke zabo z'ubusaza agaha agaciro ibitekerezo byabo akabishira mu bikorwa kuri uru rwego akabihamya ku mugaragaro sa matorero menshi rero umuryango wa serende pere kuri madame n'abana mushatira itorero mwakomeza mukariha agaciro gakomeye kuko babakoreye ikintu cyiza cyane ni ikintu gikomeye ubwuzuzanye bukomeye babakoreye ni ikintu kidasanzwe abasaza baranyanyagiye mu matorero hirya no hino ariko imbaraga zerekana ububiko n'ubutunzi bubarimwo amatorero abafasha gukomeza kubyerekana no kubishigikira ntabwo ari benshi Calvary rero kubikora ibintu nk'ibi ni ikintu umuntu wari wese atareka gushima Imana Bwana sifiwe tumaze rero kubona ubutumire bwanyu twabitekerejeho tubona ni ibintu byagutse cyane biradusiga tubona nta bushobozi bufite bwatuma dukora icyo twifuza ku mutima ariko turavugana ngo mu izina ry'abayumbe tuzakora agasinye gato tukite izina riremereye yego ni ukuvuga ngo nituva hano bavandimwe bayizanye Perezida Musore n'abandi bayumbe mwese okay reka tubikore hano abayumbe mu izina ryacu twese twegerane twifotoze kandi ikindi umuntu yanasozerezaho wenda umuntu yanavuga buriya badata baturera mu rwego rw'amashuri kutugaburira kutwambika ni byiza ariko kuko twaje mu nzu y'Imana tukaba abakristo tugomba guha agaciro ubwo bubyeyi ndetse n'uburezi n'inama zibaturukaho zikagira agaciro cyane kuri twe ni ukuvuga ngo setine shelo ni eshelo n'ama escalier nta ushobora kuva kuri escalier ya mbere ngo asimbire ku yanyuma ni ukuvuga ngo agomba kugira abantu bakuririraho nawe ukurira ku bandi nabo bakurira ku bandi urugingo rukuza uritorero ry'Imana rigakomera bikaba ibintu byiza turashimira umushumba wa hano n'izindi nzego zose n'abantu bose bateraniye hano murakoze cyane reka twakire ifoto hanyuma tunezererwe Imana yacu murakoze Imana ibaho umugisha iyi ni nka y'abayumbe twarayitekereje mu izina ry'ikiyumbe Gazino zazitwarika Ategemea, ategemea, Bwana
Nategemea Nategemea Bwana Bwana Ahadi zako zote Nakatika Nakatika Kauchungu Hiyari Hiyari kuamini Naweka roho ya Naweka roho ya Roho yangu Kulindwa na wewe Haleluya naweka roho ya Naweka roho ya Roho yangu Kulindwa na wewe Ulie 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 nifundisha Huitaji Huitaji na lako Na tumaini Na tumaini Na tumaini kwa baba Na tegemea Haina ona tumaini Na ona tumaini Na ona tumaini Na tegemea Haleluya na ona tumaini Na ona tumaini Tumaini Na tegemea Biguni wana ona tumaini Haina ona tumaini Haleluya, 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 haleluya Na tegemea kwako Ninavyoma Ninavyoma kweli Najua Najua wasikie Yaliyo mema kwako Yaliyo mema kwako Yaliyo mema kwetu Najua wayafanya Katika shida Katika shida kaliwe Wawasa Wawasa kunilinda Walichukua mimi Walichukua mimi Haleluya Dama subuko ya Walichukua Walichukua mimi yongo Dama subuko ya we Ninavyoma Ninavyoma kweni Najua Najua wasikia Baba we Yaliyo mema kwangu Kwangu we Najua wayafanya we Katika shida Katika shida Kani we Waweza Waweza kunilinda Walichukua Walichukua Haleluya Kama subuko Hai walichukua Walichukua Yesa kumga mucho Nama subuko ya we Ninavyoma Ninavyoma kweni we Najua Najua wasikia we Yaliyo mema kwangu Yaliyo mema kwangu Tatuwa wayafaa Paria, kolo maria, hokasa, paria Katika shida Katika shida kani Waweza Waweza kunilinda Walichukua Walichukua Mimio Nama subuko Walichukua Walichukua Mimio Haleluya Biguni walichukua Walichukua Mimio Nama subuko Yangwe
mwicara imana ibaho umugisha murakoze reka dusoze dukomere imana amashyi komera amashyi buriya uyu si umuhamagaro woroshe uyu si umuhamagaro woroshe pe birakaze naje nagazambyumva nyine ko bikomeye ariko mu buryo butaremereye nk'uko byaremereye kubera ko igikombe utaranyweraho uzugira ngo none ibintu biraho ariko iyo umaze gusogongera kirorini neza ukayumva uzuvuga utoke reka turebe mama imana iguha umugisha muzehe yuzuriye umwuka ku kabara niho navuke ndabishimira imana muzehe uyu yubakiye imiryango hari abantu bamwirezeho uburozi rero icyo ni ikindi naza kukivugaho hari abantu bari bafitanye ibibazo mu miryango umugabo n'umugore arabunga muzehe uyu yarereye abantu urubyiruko rwabo abasore agahagarara hagati y'abasore akabankuraja bakabona ibyiza byo kubyinira imana ahangaha abana babyinira ntibaja mu kabari ngo ariho baja kubyinira muzehe abahagaze iruhande muzehe yarengeye imiryango ayirinda amarira mwumvise ko bavuze ko hari abantu bari bafunzwe i Bukavu bagomba gukatirwa ubwo gupfa barabakatiye deje aritambika imiryango y'ababyeyi abagabo n'abagore bagombaga kurara bitangira ihitama barira ntibaba bakiriza muzehe uyu bagiye muri ruminuko baragenda baja gukora operasiyo bari kumwe n'abandi batandukanye barimo pasiteri Rweguru n'akazigame umukozi w'imana n'abamuzehe Rukema na Biwanje baragenda baja gukora umurimo w'imana bimira ibitero bya mayimayi abantu ntibapfa uwo munsi umusaza akazigame yari yahanuye ngo hazapfa umugabo ngo rugabirwa wo kwa ruturubika ngo azopfa ngo namara gupfa mayimayi zahita isubirayo ngo ariko nta wundi muntu uzapfa baragenda barahagarara ubwo ko ntibwashira igihugu nticyasenyuka ngo gihinduke umuyonga hanyuma umuntu wavukiye aho kandi uzi ayo makuru akavuga ngo abantu ntibaselebure ngo ibyo kanuye nk'ibyo isi kandi n'abandi bari kuri izo mbuga nabo bakaba baceceka ntiyagire ubabwira atari ko murwaye indwara 12,000 ngahe mu mitwe yanyu muzehe uyu nguyu bagiye mu duhoko baragenda muzehe Rukema yabahanuriye ngo bagende baje mu duhoko baje kwimira mayimayi zigume mu gihuru ngo bagume imusozi bagumane n'inka zabo bagume mu mazu yabo mu midugudu yabo iyo amayimayi ihere mu gihuru igumirwa imise n'imbeba baragenda barasenga iyo gahunda iraba imiryango ibaho barasenga nanone imana iravuga ngo bakore ama operation spirituelle kugira ngo ya vote yavuze icike abantu bamaze imyaka des siècles bagumane nationalite ko n'uburenganzira bwabo ntawo batanze mu gihugu undi bagomba kwamburwa uburenganzira bwabo ibyo yarabikoze muzehe baremesheje igihugu barakiremya kibaho ibibazo byatangiye kuba muri kiriya gihugu cya Kongo ari uko bavuyemo defense ya Mibunda yasigayemo muzehe Rukema wenyine arayicunga defense imyaka yose mwaraje inaha ngaha nawe yamaze kugenda umunsi agenda nibwo Mibunda ishira burundu irarangira mwamara ngo abakozi b'imana none se si abantu nkamwe murarwaye mufite indwara 12,000 nta umuntu wasizwe amavuta iyo avuze ijambo
iyavuze ijambo kuva umunsi apfa muri mibunda byararangiye abangaba bavuye mu gihugu muri Congo bayivuyemo ihinduka ukuriya yabaye ngo base hano baza ari mu matongo mirambo muduhanga tw'abantu ngo bahagere ubuzima murebe igihugu uko kimeze muzehuyu yababwiye ko yafashe kindu ha igisirimba na za haleluya izingizi so tuvuze induru abantu bakagira ngo ntabwo tuzi verbe avoir au temps présent et à l'imparfait hein izi za haleluya zimeze gutya nizo zafashe kindu hano harimo abantu barwanye iyo ntambara nubwo ndashaka kuvuga amazina yabo harimo abantu barwanye iyo ntambara abana bacu ntibapfa bafata kindu kubera amasengesho kubaka ibihugu muzehe uyu yubatse iki gihugu ko yahanganye n'intambara y'abacengeza arayisengera hari igikondo irarange uyu muzehe intambara y'abacengeza yo mu Ruhengeri muzehe uyu yaparticipye hamwe n'abandi bakozi si we wenyine hamwe n'abandi bakozi b'Imana basenye ubwami bwa Satani kuko hari abantu bamwihanyeho uburozi bagiye bashamburiye bagakiza abantu ibibazo abo barwaye abadayimoni mwumvise ko yacumbikiye abantu 70 ari umukene afite inkoko imwe ari wo mutungo afite mu rugo acumbikira abantu 70 iyo mirimo yose abayinaniwe n'ababivuyemo bakavuga ngo ntiduselebre n'abandi babizi n'abandi babishyigikiye bazi iby'Imana yamukoreye bagaceceka kuri za social media bakama baceceka pepepe ngo ntibiteranye kubera ko atari we bavuze ngo ntashaka kwiteranya muze nguhaye agaciro Imana iguhe umugisha mpaye agaciro icyo Imana yagukoresheje muzehe uyu nguyu yaje mu rugo nta bana afite wa musore waza usirimba hano n'uwaje yaje mu rugo nta bana afite abwira abantu bose ngo ntibagasure gusengera abana banje ngo bazobamubaza hanyuma ngo tureke guselebura ko mavuze tuzo akhirumugisha bwana Yesu asifiwe muzamura ibiganza duha Imana icyubahiro mwavugiriza Imana karuriyemo bwana Yesu asifiwe pasiteri mboniga bari hano parewaje muzehe yashigikiye imihamagaro itandukanye harimo n'itorero rya Gospel Assembly Church ubushize ubwo baselebraga hagana imyaka 18 baselebraga 18 ans baramushimiye mu bantu bashimye muzehe Silasi aza yiyohera iyo ageze ku muntu ukora umurimo w'Imana akamuburana umuhamagaro aza yiyohera atareba inyuma yahagaze iruhande rw'umushumba wo muri Silowamu barubaka afite itorero yabaye mu matorero atandukanye abaye muri sepake za kadesa za metodiste aba muri maranata aba muri Silowamu aja muri ndiryo muri Kenya si izina ryaryo none ubu nyine muri Karuvari mu myaka 50 ntiba itorewe ntiriraterana ngo rimuhagarike mu myaka 50 yuzuye umwuka ntibaramuhagarike muzehe Silasi yabanye n'abana be arera abana be mu buzima budashobotse abantu 8 none yarabashingiye hasigaye umwe ubu afite abuzukuru 16 We have to celebrate. There is a lot. Hari ibintu byinshi byo gucelebrating. Hari abagabo bananiwe pi. Bananiwe. Kandi muba muzeba harimo abantu bananiwe ingo zabo. Bananiwe gushingira abana byarananiranye byarapfa. Iyo umuntu nakora icyo udashoboye, jya ufata umwanya umushimire. Nta ni ubutwari. Bwana Yesu asifiwe. Pawulo yaravuze ngo narwanye iki intambara nziza ngo narize ibyo kwizera igisigaye ngombikiwe ikamba ry'ubugingo iry'umucamanza utabera ngo azampa kuri wa munsi ariko aravuga ngo nyamara sinjeje nyine ngo n'aba bandi bose
bakunze kuzaboneka ku mwami wacu muzehe nari mfite byinshi byo kuvuga ariko nabiretse tambuka hano imbere tuguheze gift zitorero ndasaba abashumba ba karuvari mutambuke hano umuntu uri kumwe n'abana banje aguma begeranye natwe dufite gift dushaka guha muzehe abashumba mufate kiriya gikombe mu gisingiriza umusaza mugifateho mwese ko muri batatu mu gisingirize muzehe Imana ibahe umugisha abashumba bashumba mushobora kwicarira muzehe warwanye intambara